Hallelujah, hallelujah. Imana ishimwe, nongeye kunezerwa kubana namwe n'ikiganiro ijambo ribohora mugezweho na Apostle Mutabazi kandi nkomeza kubararikira gukora subscribe kuri channel yanjye Apostle Mutabazi official kuko muri iki kiganiro no kuri Apostle Mutabazi official niho hantu ushobora kumbona mu gihe cy'iminsi igera muri za 90 yose nzaba ariho ndi kuboneka habiri honyine ubwo rero tutazaburana kandi aho hantu habiri hose mpaboneka umunsi kuwundi cyangwa se by'umwihariko mu kiganiro ijambo ribohora ni kuwa kabiri saa 12 ndetse no ku gatatu saa 12. Ubushize twavuze ku mbaraga Imana yahaye umuntu yitwa Kabash. Kabash bisobanura ngo to subdue the earth, bisobanurwa ngo kurusha ibiro, to outweight. Niyo ngo umuntu yari afite ibiro biruta iby'isi, umuntu yari afite ubushobozi bwo kurusha imbaraga, force de pesanteur. Niyo mpamvu Filipo yabashije kugwa muri Azota avuye mu butayu, kubera yuko umuntu wo muri Adamu atarakora icyaha yari afite muri ubushobozi bwo gukontrola imbaraga isi ifite, imbaraga y'umuyaga, imbaraga y'amazi, force de pesanteur kumanuka, ari nabyo Yesu yakoresheje ubwo yagendaga hejuru y'amazi. Niyo ngo yaragaragaye mu mbaraga ya Adamu utarakora icyaha. Niyo mpamvu Bibiliya imwita ngo na Adamu wa kabiri. Inshingano rero dufite muri Kristo ni ukugira ngo muri Adamu wa kabiri ni ukugira ngo noneho tugire iyo kabash kuri world, isi, cosmos. Cosmos nawe ubwiye ngo tubifiteho ubusobanuro buvuga ngo ni governing systems of the world. Ibi bintu rero iyo utabisobanuriwe hari igihe ubishyira mu bikorwa nabi, iyo utabisobanukiwe hari igihe utumva inshingano yawe neza. Ubwami bw'Imana rero nibyo bwo dukomeze kwiga muri rya jambo Atika, Advanced Kingdom Message cyangwa se Advanced Kingdom Teachings Anointing. Iyo turimo twakira umugisha wacu, iyo turimo twakira inyigisho, turavuga ngo Atika, Advanced Kingdom Teaching Anointing. Icyo gihe tuba kuko nimba abagiriki baravuga ngo eureka, twe ntago tuvuga ngo eureka, ahubwo turavuga ngo Atika. Iyo hari ikintu wumva ishuriwe mu ijambo nkwigishije, urabyakira ngo Atika. Iyo wumva hari ubwenge bushya wungutse, uhita uzamura n'ijwi ry'umwuka rivuga ngo Atika. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Nizeye ko turasoza nawe uri mu mavuta adasanzwe Atika, uri mu mavuta yo guhishurirwa adasanzwe, mu mavuta y'ubwenge budasanzwe mu izina rya Yesu. Reka mbabwire nawe babwenge, ikintu cya mbere ukeneye ni ukumenya uburiwe, ukamenya imbuti kurimo, ukamenya inyenyeri yawe, warangiza ibyo ngibyo ukabyibonamo. Kuko Imana kubikuvugaho ibikuvugaho ni nundi ejo araza akabikwaturaho, ariko nta kaciro bigira iyo wowe utabyibonamo nka wewe ku giti cyawe. Rero ibyo wibona mu bwabyo nibyo bifite umumaro munini. Abisirayeli Imana yababwiye yuko bagiye Kanani, ariko bo bakibona ari nk'inzige, bakabona bazapfira mu butayu. Ibyo babonye nibyo babaye byo. What you see is what you become. What you see is what you become. Yakobo aravuga ati, nimba bambwiye ko izi mikara arizo zizaba izanjye, ndafata uduti ndusigeho amabara y'umukara, zirinde ziri kureba iryo bara, kubera yuko icyo ubona ari cyo uhinduka cyo. Icyo ubona ni cyo uhinduka cyo. Reka amaso yawe atangire gutumbira ibyiza, reka amaso yawe atangire kubona ibintu byagutse. Aburahamu Imana yamubwira ngo genda uzenguruke, ngo aha amaso yawe uyageza hose nzahaguha n'urubyaro rwawe. What you see is what you become. What you see becomes your inheritance. Reka amaso yawe uyakoreshe neza kugira ngo ugire amashusho wakira muri serivo yawe, kugira ngo ayo mashusho atangire akorane n'ubwonko bwawe, kugira ngo ugere ku migambi y'Imana yagutse mu izina rya Yesu. Imana iramubwira ngo ujye ubyuka mu gitondo uba ari umusenyi wo ku nyanja, nurangiza uba ari inyenyeri nijoro. Ku manywa na nijoro ndaguha amashusho y'uko urubyaro rwawe ruzangana. Ku manywa na nijoro ndaguha imaje y'uwuriwe mu buryo bw'umwuka. Sindebe icyo uri cyo uyu munsi, ahubwo ndareba icyo wowe ibitekerezo byawe, amashusho ibitekerezo byawe bifite y'uwo waba we. The vision and how the vision has consumed you in your mentality, in your attitude. Ni gute cyo ishusho yawe, ni gute uduti dusize amabara, nayahe mabara wasize utwo duti, ayo mabara wayabwiwe nande? Nimba ari Imana yakubwiye ayo mabara ari ku duti, ukaba urinda ari ureba, ukaba usenga ari uhanze amaso, ukaba wiga ari uhanze amaso, ukaba ushaka kumenya ari byo witumbiriye, nakabuza nibyo uzabyara. Zizabyara ibihuga nimba urarebye ibihuga, kandi Imana ikaba kubwiye ibihuga mu izina ryande, mu izina rya Yesu. Let's talk about leadership. Reka tuvuge ku bijyanye n'ubuyobozi mu izina ryande, mu izina rya Yesu Kristo. Imana yakuremeye kugira ngo ube umuyobozi. Kubera iki?
reka mbabwireho gatoya Bibiliya iratubwira muri Luka ngo amasekuru ya Yesu ivana kuri Yesu igenda isubiza inyuma ngo Yesu abyazwa na Yosefu Yosefu abyarwa na kanaka baramanuka bagenda basubira kuri ba bami muzi bagera kuri ba Rusi baramanuka bagera kuri ba Boazi nyine baramanuka kuri Boazi kuri Rusi baragenda bagera kuri Aburahamu ngo Aburahamu watera tera wa Nahori Nahori wano arakomeza ngo barabango noneho ngo Seti muribuka yuko Seti ariwe waje asimbura Abeli cyangwa se Imana yashumbushije ubwo Kayini yaramaze kwica Abeli Kayini Imana ikamuvuma yahise imushumbusha umwana Seti azari nko nk'umuntu uje gusimbura cyangwa se uje kuba mu kimbo cya Abeli noneho ngo Seta bya ngo Seta byarwa na Adamu Adamu w'Imana bivuze ngo uko Seti yari umwana wa Adamu niko Adamu yari umwana w'Imana uko Seti yari umwana wa Adamu niko Adamu yari umwana w'Imana niyo mpamvu yo twakese umwami n'umukiza byitwa kubyarwa bwa kabiri kuki nyine byitwa to be born again nuko muri Adamu wa mbere twari twabyawe n'Imana ubwa mbere muri Adamu wa kabiri tubyarwa n'Imana ubwa kabiri ndumva nasakuza ngo atika kuko iyo usobanukiwe ayo magambo ubuzima bwawe burahinduka abantu benshi birwa baririmba ku munwa wabo ngo nabana b'Imana ariko kuba umwana w'Imana bisobanura ikindi kintu kimbitse bisobanura ikindi kintu kigiyeyo kuko bisobanura gutekereza nk'Imana umva reka mbabwire habaho kwizera Imana habaho kuvuga ngo ndundu umukristo nzahora ndiwe habaho kuririmba indirimbo zo mu gitabo ariko habaho no gutekereza nk'Imana to think like God Ayo niyo magambo Yesu yabwiye ngo abayuda bari bamwemeye arababwira ngo ndashaka kubinjiza muri Atika Advanced Kingdom Teachings Anointing arababwira ngo muzamenye ukuri harandi magambo muzamenya hari ubundi bwenge nzabamenyesha ubwo buzatuma mubatuka ubwo buzatuma mureka kubimbata rwose buzatuma mwongera kugira ubuzima nk'ubwo Adamu yarafite mu ngobyi ya Eden ntago umuntu uko yatuye Yesu umwami n'umukiza ahita yinjira muri bwa buzima bwuzuye bw'ubumana bibusaba yuko yinjira mu kundi guhishurirwa kwagutse ari nako nshaka kubijizamo mu ijambo ribohora ubuzima bwawe buzabohoka akazi kawe kazabohoka promotion yawe izabohoka uzashaka urugo rw'umugisha izina ry'Imana rizahabwa icyubahiro your life will never be the same again ntago ubuzima bwawe buzakomeza kuba mediocrity ntago ubuzima bwawe buzakomeza kuba bugufi ntago uzakomeza kuba insina ngufi ntago uzakomeza kuba ushakisha akazi ahubwo uzabutanga akazi reka mbabwire uyu munsi ndashaka kugira ngo mbavane kuri liste y'abasaba akazi nkabashyira kuri liste y'abatanga akazi kubera ko naje gusanga abakire hari ukuntu igitabo mperutse kwandika deja ni impano ndi gutanga unyandikire kuri WhatsApp icyo gitabo nkiguhe ushobora kukibonera ubuntu cyangwa se ukishyura 2000 ariko wemerewe opsi ebyiri kukibonera ubuntu cyangwa se ukishyura 2000 ni igitabo gifite udupaje duto dukeya cyanditseho n'amagambo make rwose uretse icyo mu cyongereza cyo ndi gukora kizaba ari kinini cyacyo ariko nahereye ku kinyarwanda baravuga ngo abanyarwanda ntimusoma ndavuga ngo reka imessage nyi compacting Ntanubwo Yesu yahinduraga imbaga ruko yavuze amagambo menshi ahubwo yabaga yavuze amagambo asunitswe n'umwuka wera asunitswe n'umwuka w'Imana asunitswe n'ubwenge bw'ijuru asunitswe no gusobanukirwa kuzuye mu izina ryande mu izina rya Yesu haleluya rero twihuse cyane izina ry'Imana niri habwe icyubahiro ndashaka kubahindura abayobozi muri cyo gitabo naranditse ndavuga ngo ikintu cy'ambere ugomba kumenya ubwo ni nko kuri page ibanza ndavuga ngo nimba ukunda kujya gusaba akazi ukakabura ugeze ku kizamini cy'anyuma cyase kuri interview ukaba hari ukuntu bijya bikunda kubaho yuko uri mu kazi ukabona bakwirukanye utazi nibyo uzira icyo giye biragaragaza yuko kuri wewe hariho umugisha hariho inyenyeri y'ubuyobozi ntago ari yo gukuba umukozi hariho inyenyeri yo kuba employer not to be an employee hariho inyenyeri y'ibintu byagutse kubera yuko rero Imana ikureberera ibyiza ikakurinda ibyo bintu biciriritse kubera ko Imana igufiteho umugambi ikakurinda ibyo bintu bitoya izina ry'Imana yacu niri habwe icyubahiro nimba rero akazi bakubwiye ngo sohoka urutoki rukwereka ngo sohoka mu muryango ni narwo rukwereka umuryango wo kujya kuba umukoresha urutoki rukwereka ngo turaguhagaritse kazi kubwarimu ni rwo rukwereka yuko ugiye kuba umuntu none ufite uruganda mu izina ryande mu izina rya Yesu kubera ko muri we hashobora kuba harimo imbuto y'ubuyobozi ukajya gushaka kuba umuyoborwa yego nababwiye ngo twese abaremwe dufite kuri twebwe imbuto y'ubuyobozi ariko nanone mu gihe nk'iki ngiki abantu badashyikira ubwami bw'Imana mu mwuzuro biba mu gihe
nk'iki ngiki imana idashobora kuvuga ngo abantu bagendere muri communism ahubwo bakajya muri capitalism aha handi imana ivuga ngo umuntu nanyu bahanzamugira umukire azagira abamukorera ibyo ngibyo nta communism irimo nimusoma bibiliya neza ntago imana yigeze yemera communism uko yaba mwisi keretse impande imaze kubaho kubera iki ntago dushobora kugira commonwealth ntago dushobora kugira ibintu bingana ngo twambare imyenda ingana turye ibingana mu gihe icyaha kikiri mwisi ariko igihe icyaha n'urupfu bikiriho hazakomeza kubaho a capitalism system ariko ibyo nchatse kuvuga niki nari nchatse kuvuga ngo igihe cyose tukiri mwisi y'icyaha na capitalism tugomba kubona abayobozi n'abayoborwa ariko buri muntu wese abishatse yayobora buri muntu wese abashe ku active iyo mbuto imurimo muri Kristo Yesu yabasha gukora ibintu byagutse umuyobozi wundi niki umuyobozi ni umuntu ureba ikibazo gihari yarangiza akishaka akibonamo inyenyeri akibonamo imbuto akibonamo ubushobozi bwo guhuza abantu bagahagurukira gukemura cya kibazo Jefuta ngo yabonye hari abantu bakunda kurwana intambara z'ubupfu arangije ngo ashaka abasore b'inguguzi ngo bakajya barwana intambara kandi bakanesha nubangwa iyo uri umuyobozi ubasha kureba abantu bagukikije badafite akazi ukababonamo ubuhanga bwakemura ikibazo warangiza ukabwira uti muzesha munyegeresha Dawidi nawe niko byagenze ari muvuma iduramu yari ari kumwe n'abagabo b'inguguzi izina ry'Imana rihabwa icyubahiro iyo uri umuyobozi muri we habariho habarimo influence ishobora gutuma abasore b'inguguzi bakurikira amavuta kuriho bakurikira inyenyeri kuriho yego ushobora kugira ibyo wiga yego ukeneye andi ubundi bwenge yego ukeneye hari ibyo ukeneye hari authority ukeneye ariko reka mubwire hari indi jambo nanditse muri kitabo ndakibakundishije ndavuga ngo iyo uri umuyobozi iyo uri umucuruzi iyo uri company abantu baba gukeneyemo ibyo bo batifiteho baba gukeneyemo ibyo bo batibonamo bagukeneyemo ibitekerezo bo batigirira bagukeneyemo imbaraga z'umutima bo badafite baba gukeneyemo there is nothing terrifying than a terrified leader nta kintu gitera ubwoba nko kubona umuyobozi watinye nta kintu gitera ubwoba nko kubona umuyobozi wirutse kubera iki n'umuyobozi nyine n'umuyobozi iyo ari urugamba ni wishe ugeze ikirenge cya mbere ku rugamba kandi iyo ari igihe cyo kuruvaho ni uvanamo ikirenge bwa nyuma the first in the last out ntago ibyo niba ngo muri economy bavuga ngo the first in the first out iyo uri umuyobozi you are the first in and the last out the leader eat last ni wowe ugomba kurya bwa nyuma ni wowe ugomba kumenya ko abandi byabagezeho reba abantu uvuge ngo aba bantu babuze akazi A leader is a slave among slaves, obsessed with an idea of freedom, courageous enough to fight for it and powerful enough to make it happen. Mose yari umufacakara nk'abandi bacakara. Yabarwaga kimwe n'abana b'abanyagano kuko bari baramenye ibye. Ariko yari yanarahunze kandi yagiye Midian. Aravuga ati Farao bimenye yanyica kubera yuko sinavutse mu rugo rwe. Nubwo nahakuriye ariko igihe cyabyo cyarangiye. Reka nkubwire. Iyo uri umuyobozi uhagarara mu bintu bitariho ukabona biriho. Ngo niko Imana igimera kuko ni Imana n'umuyobozi. Ngo ihagarara mu bintu bitariho ikavuga ko biriho. Ngo igahagarara mu biriho ikavuga yuko bitariho. Igahagarara mu bitariho ikavuga yuko biriho. Umuyobozi agira icyo twita vision. Areba ibintu biriho akagira vision ibidahari areba ibibazo bihari akagira vision ibyakemutse tosalakea umuyobozi akemura ibibazo bihari nta kindi kigira umuntu umuyobozi nti si kote si karuvati ikote ndyambaye ejo bundi ntago mbaye umuyobozi ejo bundi nubanga umuyobozi si title umuyobozi si intebe yicayemo umuyobozi ntago ari titre yahawe umuyobozi ntago araba umuyobozi nuko ababona ishusho y'ikibazo gihari n'uburyo yagikemura nimba rero ufite iyo shusho if you got a vision then you are a leader and if you got a vision you are a leader ntihagire umuntu ukubwira ibindi nimba ufite ishusho y'ibintu bihari ushobora gukuraho nimba ufite ishusho y'ibibazo abantu bicayemo ushobora kubahagurutsamo icyo gihe uri umuyobozi Yesu yaraje abwira abantu ababwira ati cyaha cyarabazengereje arabwira ati cyane cyabazengereje aravuga ati njyewe ndababwiza ukuri ninjye ugomba kubinjiza Hallelujah. Amavuta y'umuyobozi akubeho mu izina rya Yesu amavuta y'umuyobozi akubeho mu izina rya Yesu Kristo amavuta y'umuyobozi amubeho kubera iki twese twaremewe kuba abayobozi nta muntu uri mu isi utagira ikibazo akemura nta muntu uri mu isi abereyeho kuba ikibazo cy'abandi nta muntu uri mu isi abereyeho kuba ikibazo abandi mu izina rya Yesu
cameraman nawe Imana iguha umugisha Imana kandi bawe umugisha murabyibuka cameraman utwari turi kumwe ejo bundi wari urimo mfatira munsi ya kiriya giti yarambwiye ati njyewe natanze ituro ndangije kuguha ituro nyaturaho ngura kamera ya miliyoni mu mezi abiri kubera iki kubera yuko ayo ni amahame y'ubwami bw'Imana Reka dukomeze tuvuge ku buyobozi. Reka nkubwire njye ari ikintu mutabazi niyiziho. Nta na rimwe njya ndeba umuntu ngo mubonemo intege nke gusa. Buri muntu wese hari imbaraga imurimo. Buri muntu wese hari imbaraga imugaragaraho. Buri muntu wese hari imbaraga Imana yamuteretsemo. Kandi iyo mbaraga ni imbaraga ya kiyobozi. Yo kuba wagira ikibazo ukemura. You are a solution to the problem. Bibiliya irambwira reka dusoze. Bibiliya irambwira. Bibiliya irambwira ngo umuvandimwe avukira gukura abandi mu makuba twese turi abavandimwe we are all brothers muri Kristo Yesu by'umwihariko we are brothers in Jesus kandi ngo umuvandimwe avukana imbuto yo gukura abandi bavandimwe be mu bibazo hari abantu bafite amadiplome wowe kandi ukaba uracikirije amashuri wabaha akazi ibyo ngibyo nibigira abantu bacuruzi areba umuntu warangije lisansi ati namukoresha akavuga ati namukoresha mfite igitekerezo cy'ibintu nabafata ari 10 bakabyubaka bamara kubyubaka iyo produit bakoze ikitwa iyanjye nange nitwa bosi wabo nkabahemba bigirira icyizere the attitude of a leader dusoze you are a leader when you discover yourself and know that you are born to solve problems ariko kubera ko iminota ya tugendanye reka dusoreze kuri iki ngiki twabwiye ko ari iminota 25 kandi ubwiyo minota ndi kubona ishobora kubisigaje itarenga 10 reka rero twerje ku musozo imana twa adamu yari umwana w'imana haleluya adamu yari umwana w'imana niyo mpamvu yakandagiraga ku mazi ya Hidekeri na Gihoni na Pishoni yakandagira ku mazi ntari gite muri ayo mazi kuko yari umwana w'Imana nawe hari ibintu bigomba kurigitisha abandi we nibikurigitishe hari ibintu bigomba guhagarika abandi tera mbere ariko wowe ukakomeza ugatera imbere kuko nureka mbabwire ngo umwijima w'abagori muri Egiputa ariko mu gihugu cy'Igosheni hari umucyo waka hari umucyo w'agatangaza muri wowe harimo umucyo w'isi mu gihande hari umwijima reka umucyo wawe wake mu gihande hari umwijima ariko umucyo wawe wake mu gihe abandi bari muri crise wowe ugomba kuzana creativity ukazana ibisubizo bishya you are the solution to the problems reka mbabwire iteka gukira birashoboka igihe hari ibibazo hanze aha kubera yuko ubukire ni igisubizo ni resilita yo kuba wakemuye ikibazo kiri mu isi wakoze telefone nk'iyi yabaye umukire wakoze kamera ndi kuvugiraho yabaye umukire wakoze intebe nicayeho yabaye umukire as long as you can solve a problem then you are a leader and you are rich oh taya zakia imana y'amahoro ibishimire ntabwo rero imana yashoboraga kure kubyara umwana kuko ntago imana yaremye adamu listen to me carefully atika ntago imana yaremye adamu yaramubyaye Imana yaremye amabuye irema ibiti irema ibyatsi irema umuyaga irema ikirere igeze kuri Adamu iravuga ngo reka tubyare Let us give birth. Reka turemo umuntu mu ishusho yacu. Ifata uw'inyuma ku ibumba, iramubumba, iramurema, irangije ifata umuntu w'imbere, iramubyara. Nico gituma yamubwiye ngo nurya kuri iyo mbuto, ubona byaya zapfa, ariko ubona bumbya zakomeza abeho. Hari abantu bariho bafite uw'inyuma gusa ariko uw'imbere yarapfuye. Niyo mpamvu Paul yavuze ngo numva ngomba bwire ngo nubwo umuntu wacu w'inyuma saza, ngo ariko uw'imbere akomeza kugwiza izindi mbaraga, akomeza kugenda bamushya. Reka umuntu wawe w'imbere ariwe ugaragara kuko uwo niwe ugize uw'inyuma iyo uw'inyuma we nta mumaro ahubwo uw'imbere niwe ufite agaciro Yesu arababwira ngo nimurya umubiri wanjye mukanywa amaraso yanjye ntimuzapfa kandi muzongera kugira inyota arababwira ngo umubiri ntacyo umaze umwuka niwe utanga ubugingo umuntu w'imbere niwe uzana ubuzima umuntu w'imbere niwe urema vision umuntu w'imbere niwe ugira imbaraga zituma ugera kubya wagambiye kugeraho n'intama umuntu w'imbere niwe w'ingenzi kandi iyo turi kurya ijambo ry'Imana tuba turimo tugaburira umuntu w'imbere ngo ntabwo umuntu atungwa n'umutsima gusa kuko umuntu w'imbere ntabwo arya umutsima umuntu w'imbere yakira ijambo rikamuzanira kumenya ijambo rikamuzanira gusobanukirwa ijambo rikamuzanira guhinduka uwo yaremewe kuba we akira kuba uwo waremewe kuba mu izina rya Yesu akira kuba umuyobozi mu mpano Imana yaguhaye mu izina rya Yesu akira kuba umuyobozi mu byo uri gukora uyu munsi abantu baratangira kukumva reka nkubwire
There is a difference between a manager and a leader. There is a difference between a manager and a leader. Management is doing the right thing. Leadership is doing the right thing. Management is doing the thing right. Kubera yuko umuyobozi akora ikintu kiricyo, amenya gufata direction ya nyayo. Ariko manager ategereza ko bamuha direction, akagenzura, agakora ubushakashatsi, agakora ama strategy yuko yagera ku ntego bamutumye. Lakene moneja. Ntago we waremewe kuba manager, waremewe kuba umuyobozi, waremewe gutanga icyerekezo mu izina rya mu izina rya Yesu. Reka mbabwire, umuntu wese wa Yesu umwami n'umukiza kandi akafite umwuka wera, afite ubushobozi bwo kurema produit isi keneye. Ndumva coje. Umuntu wese waremwe n'ijuru, waremwe n'Imana, wabyawe n'Imana, reka mbabwire, ahari waremwe n'Imana n'umuntu utera ibibazo, ahari umuntu waremwe n'Imana yaburara akabwirirwa, ahari umuntu waremwe n'Imana yapfata tunze inzu muri Kigali, ariko umuntu wabyawe n'Imana laze, umuntu wabyawe n'Imana, reka mbabwire, atekereza nkayo. Yesu arababwira ati yo muba abana ba Aburahamu, mamutekereza nka Aburahamu, arababwira ati ariko mukomoka kuri so Satani, kuko nguwo arabesha, namwe mukabesha, aravuga ngo iyaba mwa abana b'Imana muba mugenjeje nk'Imana, iyo muba abana ba Aburahamu muba mugenjeje nka Aburahamu. Ariko wa Aburahamu yakifuje kubona umunsi wanjye umwe, ariko mwebwe ho murashaka kunyica. Arababwira ngo ubwo mushaka kunyica muri abasosotani, werekera kose n'umwicanye kandi n'umubeshye tayazokeya. Reka mbabwire, nitwigira ijambo ribohora, uzaba umwana w'Imana, utekereze nk'Imana, wiyumve nk'umwana w'Imana mu izina rya Yesu, kandi ubuzima bwawe buzahinduka. Reka nkubwire, ntago buhindurwa n'ikindi, by self discovery, by knowing the potential in you, by knowing that you are a blessing to nation, by knowing that you can solve a problem. Iyo umaze kumenya ko icyo kintu kikuriho, iyo umaze kumenya ko iyi mbuto ari yawe, ayiwewe ugira amafaranga mu mufuka utagira, umva warega gatuzu ukagenda hatari ukwishyira hejuru, ahubwo kukuvuga ngo I know who I am. Ndagira ngo iri jambo ryature nimba ari inshuro zirindwi, uvuge ngo I know who I am. Nzi uwo ndiwe. Nzi neza yuko ndi umuyobozi ntari umuyoborwa. Nzi neza yuko ndi umutwe atari umurizo. Nzi neza yuko nkemura ibibazo ntari ikibazo. Nzi neza yuko mfite ubwenge bw'Imana butibeshya. Reka dusoreza nga leadership. Tuzayigarukaho cyane na kino gitabo ndakibatuye. Reka dusoreza ahangaha. Gitabo cyitwa ngo abakire sabantu n'abana bisumba byose. Nagaragaje attitude abakire eshanu bahuriraho n'Imana. Simvuze ko abakire bose bakijijwe cyangwa batuye Yesu umwami n'umukiza, ariko twebwe twatura Yesu umwami n'umukiza, abakire bagatekereza nk'umukiza, bitekereza nk'abakiza. Reka nkubwire, ukeneye gukizwa kugera ahantu uvuga ngo turi Imana. Niko Yesu yavuze ngo muravuze ngo mvuze ko ndi umwana w'Imana ngo ndigereranyije ngo kandi muri Zaburi hari abo yabwiye ngo muri Imana. Imana ifite ingufiya. Uri Imana mu izina rya Yesu, uri Imana mu izina rya Yesu, haleluya. Ngo mwavuye mu gitaka muzasubira mu gitaka. Uwo ni umuntu w'inyuma mvuga, ariko umuntu w'imbere yavuye mu Mana kandi azasubira ku Mana. Sinzi n'imbiri yere kuryumvishe, ni wowe navuga ngo atika, kuko umuntu w'inyuma yavuye mu gitaka kandi azasubira mu gitaka. Ariko umuntu w'inyuma, umuntu w'inyuma yavuye mu gitaka kandi azasubira mu gitaka. Ariko umuntu w'imbere yavuye ku Mana kandi azasubira ku Mana. Umuntu w'imbere atekereza nk'Imana, n'umuharugari azatekereza nk'Imana. Ni gute uzabikora? Code ni imwe, urufunguzo ndirwo nsorejeho. Love, urukundo. Nukunda na kuko Imana ari urukundo, ubushobozi bw'ubwonko bwawe buzatangira gukorera ku gipimo cya 50%. Abahanga b'isi bose, ba Socrate, ba Plato, ba Einstein, ba Schmidt, aba Isaac Newton, bose bagiye bakoresha ubushobozi bw'ubwonko bwabo ku 10%. Ariko Uwiteka arakubwira ngo kunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Ayikunda mwene so nk'uko wikunda. Ndarekura imbaraga z'ubwonko bwawe. I will raise your potential to the fullness and to the maximum and the climax of your performance. I raise the spirit of excellence. Reka dusoze dusenga. Ndarekura imbaraga y'ubuyobozi data wampamagaye mu izina rya Yesu Kristo. Turi ibisubizo by'ibibazo, ntago turi ibibazo. Umuvandimwe avukira gukura abandi mu makuba. Iyo umuvandimwe asobanukiwe uwo ari we neza, akamenya Imana n'ubumana bumurimo, ikibazo gihari we akibyazamo igisubizo. The crisis for him is an opportunity to make money, is an opportunity to bring change, is an opportunity to bring the kingdom mentality into his neighborhood. I pray and I praise. Urakoze Uwiteka Imana. Ndagushimiye kubw'abadukurikira, ndagushimiye kubw'abakurikira
ukunda ikiganiro ijambo ribohora reka ubuzima bwabo ubwicaze ku ntebe ya kiyobozi ijambo ryawe rambwira ngo kurasi mu mukungugu ukicaranya n'ibikomangoma bivuze ngo abantu bose bakwiringiye ubu bafibikiye urufunguzo ubabikiye umuryango w'ubuyobozi ubabikiye intebe ya kiyobozi we are leaders we know who we are and we are sons of God iyo umuntu ari umwana w'umwami na wabari igikomangoma igikomangoma every time ntago gikenera ko bagiye ama place n'ibindi cyo kibari ikiyobozi igikomangoma aho kiva kikagera abari ikiyobozi nawe ufite ijambo muri ubu bwami nawe ufite authority muri ubu bwami nawe ufite inshingano muri ubu bwami reka mbabwire umwana w'umwami hari ikintu abazi abazi rights ze abazi uburenganzira bwe akanamenya responsibilities ze nk'umwami kandi zazikora yibwirije ntaga zikorera nk'umucancuro ntanubwo zikorera guhembwa ntago twe duhembwa ku mana ahubwo imana iratugororera ukora ibyiza uwiteka akakugororera uwiteka kugororere uziko n'ubukire atari rezilita ngo yo gukora ngo ubukire ngo ni ingorano z'abantu bubashya imana ngo umuntu niyubaho uwiteka ingorano ye n'ubukire nzabigisha mbibigishe neza reka dusoreza ahangaha mbigisha uburyo kubaha imana udashatse amafaranga utanayirutse inyuma byakubyarira amafaranga as long as you can solve a problem money will follow the solution don't go after money ntugakunda amafaranga but solve problems and love people and love god in the mighty name of our lord jesus sinasoza navuze ikingiki nimba ushaka kugira inyenyeri yawe yake inyenyeri y'ubuyobozi yawe yake umva menya ikintu imana ikuvugana nawe nurangiza umenye abantu bari kugikora uyu munsi nurangiza abo bantu utangire kujya ugendana nabo uhamagarane nabo wicarane nabo uje ahantu barira uriraho baririye barya 30,000 wori 3,000 ariko wicarane wicaraho bo bicara izina ry'Imana rihabwa icyubahiro usoma ibyo basoma wumva ibyo wumva nurangiza uje ukurikira ibyo bavuga icyambere ugomba gutekereza nkabo icya kabiri ugomba kwambara nkabo icya gatatu ugomba kuvuga nkabo icya kane ugomba kwitwara nkabo narababwiye nsoza n'iryo jambo nsorezeho how does a man become wise umuntu ahinduka tumunyabwenge simply by studying the mind of successful experienced wise men of the past nakundi kuntu tuba abanyabwenge twiga dusesengura ubwenge bw'abanyabwenge batubanjirije kandi babashe kugira ku bintu by'indashyikirwa bihura n'iby'Imana imo ivugana natwe mu gihe mu buryo butandukanye bibiya rero ni igitabo cy'ubuyobozi cyanditswe n'umwami Imana kandi natwe iduha ubwami kuko ngo ijuru ni ry'Imana ariko isi yayihaye umuntu kubera iki si Imana yayihaye umuntu kubera yuko nta mwami utagira territory ategeka kandi turi mu isi ni ukugira ngo twuzuze ubwami bw'Imana mu batuye isi ntabwo ari inshingano yawe kuvuga ngo ejo ndajya mu ijuru ahubwo ni ukugira ngo uza mu bwami bw'Imana mu isi ibyo ushaka bikorwe mu isi nk'uko bikorwa mu ijuru tuziga ijambo ribohora kandi rizakugeza ku mwuzuro w'ubwami bukubitswemo rizakugeza ku mwuzuro wa kabash and rada wa subdue anointing and dominion anointing reka nsoze rero amazina na Apotre Mutabazi nimero uranyandikira kuri WhatsApp nkangwa icyo gitabo for free ntago uraza kunshaka uranyandikira nkigwe soft copy nacyanditse kubera mwebwe kubera urukundo bakunda kuko ngo Imana yakunze abantu itanga umwana wawe kinege iyo habaye urukundo habaho gutanga rero namwe nabakunda cyane kandi n'ukuri ibyo uwiteka Imana ireba mu mitima irabizi nyandikira kuri 07 8 8 30 9 13 umbwire ngo icyo gitabo ndagishaka kandi murabizi neza iyo habanje ijambo ryitwa atika mpitamenya neza ko nawe wacengewe n'amahame y'ubwami bw'Imana ko nawe uri umuturage w'ubwo bwami my God bless you ndabakunda cyane.